nkwaye ikaze nanone kuri Bass Drive TV. Uyu ni umwe mwese mumenyereye tugeze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uyimuhe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese kuri umukomeza kwa natwe. Turakomeje mu byigisho byiza. Tugiye kurebera hamwe abanzi batanu ugomba kurwanya wivuye inyuma. Na abanzi bakubuza gutera imbere kubyifuza bigatuma uhora uruwo uriwe uyu munsi nta hantu ugera. Ugira ibyifuzo byo kugera aho ngaho utekereza wagera ayo ugasanga ntutirimuka. Aba banzi rero nibo barimo gutuma utagira ahantu ugera. Tugiye kwifashisha igitabo cyanditswe na Napoleon Hill kitwa Think and Grow Rich ndetse n'ikindi kitwa Vive Communique cyanditswe na Dr. Nancy Van Pelt. Ibi bintu bitanu ni abanzi bawe mu buzima bwawe bwa buri munsi. Nubarwanya wivuye inyuma mu gihe gitoya uraba ugeze kure hashimishije. Umwanzi wa mbere ni umwanzi twita comfort zone. Kuba uri ahantu uguwe neza nta mbaraga zo kugira icyo wakora ufite bitewe n'uko ubana wenda se n'umuntu ukuha buri kimwe cyose, araguha airtime, amafaranga ya telefone, arakugurira connection, arakugurira imyenda, arakugaburira, mbese ibintu byose birakorwa nta kibazo. Uwo muntu rero ukomeza kuguha ibyo bintu ndabyita nk'ibishunga by'inkoko. Kubera yuko ibyo bintu nibyo bituma utagira imbaraga zo kugira gute zo kuzamuka. Hari abantu uyu munsi bavukira mu miryango ikize cyane bakabyuka bice kuri televiziyo bakina amaje video cyangwa se video games na kindi kintu bakora sasa zagira bakarya bwakwira bakaryama na kindi kintu barimo kwiyungura kuko ubuzima uyu munsi urabona bumeze neza. Nyamana yahubwiye neza yuko abo bantu bose barimo kugukorera buri kimwe cyose nabo uzabahorana. Tekereza yuko utazabahorana. Uzareba abana baturuka mu miryango ikennye buri gihe cyose bitewe n'inzara no kuba batambaye neza no kuba batamerewe neza bahora barwana kugira ngo babashe kuzamuka. Abo rero bahora barwana intambara ngo bazamuke ibyo kiragira bakagira ahantu hakomeye kandi hashimishije. Ariko wowe uri ahantu ibintu byose byikorwa neza, ibintu byose bagufasha rwose, ukaba mu nzu utishyura, ibintu byose birahari, amatara arahari, amazi uroga nta kibazo, nta bwenge urimo kugira bitewe n'uko ibintu byose urimo urabibona mu buryo butakugoye. Rero ibyo bintu urimo kubona mu buryo butakugoye ntabwo uzabihorana nshuti yanjye, ntabwo abo bantu uzabahorana. Niyo mpamvu rero nshuti yanjye gira ubwenge, kwirinda biruta kwivuza, hato ejo utazabibura. Umuhanga umwe yaravuze ngo n'amatara yayo ku muhanda ya leta umuntu aba agomba kuyabyaza umusaruro. Ikintu cyose cy'ubuntu uboneye ubuntu uba ugomba kwitekereza mu gihe waba urimo kugusa nk'aho ukishyuye wakishyura amafaranga angana iki. Rero ibintu byitwa ko ari ubuntu niyo byaba ari common goods rwose, ibintu ubona bitewe n'uko nyine leta ibasha kuba ibiguha uyu munsi bibyaza umusaruro kuko hari igihe byashoboka ntube wayibona. Icyo ni ikintu cya mbere. Icya kabiri ni ubwoba, la peur. Ubwoba ni umwanzi ukomeye, umwanzi wica inzozi. Ubasha kugira ubwoba bwo gutsindwa. Icyo ni ikintu cya mbere. Iyo ufite ubwoba bwo gutsindwa nta kintu ukora kuko ufite ubwo bwoba nyine. Wanga kugira ikintu ubaza umuntu cyangwa se umusaba ubufasha ngo atakumvira ubusa. Ubwo bwoba rwose bwisha abantu benshi muri kino gihe cyacu. Wanga kugira umukobwa wavugisha cyangwa umugore mwiza wavugisha wifuza ukagira ubwoba yuko arakumvira ubusa bigatuma udatera intambwe. Ugira ubwoba bwo gukora business iyo ari yo yose ukavuga ngo nutangira urahomba. Nyamara utekereze buriya mu buhanga umwe yaravuze ngo qui ne risque rien n'a rien. Utagize ikintu uteraho intambwe ngo ufate risque nta kintu ubona nyine. Niyo mpamvu rero ubwoba n'umwanzi w'ibintu byose. Ni umwanzi ubasha kukuhwenengeza ahantu mu butindi utakwikuramo kurenza uko watangira ikintu noneho ugatsindwa ariko watangiye. Gutangira buriyo watangiye ufite amahirwe yo gutsinda, ariko nudatangira kubera ubwoba nyine nta kintu uzabona nta n'ahantu uzagera. Bivuze rero ngo ni ugushaka imbaraga zo gutsinda ubwoba. Umuntu umwe yaravuze ngo nta wiyima umwima hari.
Niba rero hari umuntu wakwima musabe akwime, niba ari umuntu ubona yuko yagufasha kugira ngo ugere ahantu ugera musabe, ariko noneho rero ugire ahantu ugera, ariko nta muntu ushobora kugira ahantu adafashijwe n'abantu. Rero ubwo ubwo ari bwose ni umwanzi wica inzozi zituma utinda kugera ku nzozi zawe, uri muri korera wenyine kandi hari abantu bakabigufashije watinye kubwira kugira ngo batakumvira ubusa. Nta kibazo nakumvira ubusa ubwira undi nakumvira ubusa, byanze bikunze ntabwo uzabura umuntu Imana izakoresha kugira ngo abashe kukumva. Rero ubwoba ni umwanzi ugomba kurwanya nawe wivuye inyuma. Undi mwanzi wa gatatu ugomba kurwanya wivuye inyuma ni ukutamenya ubujiji. Buriya abantu bose tubona aba bakire bose dufite batuzengurutse bakora amasaha 28 nk'uko nawe ufite amasaha 28 imbere yawe. Ikintu turushanya buriya ni ukumenya amakuru yatuma ugera ku bintu bihambaye. Niyo mpamvu rero kora ikintu cyatuma wiyungura buri munsi, fata isaha imwe buri munsi ugira ikintu gishyashya wiga. Hari abantu uyu munsi bajya kuri YouTube bagiye kuhigayo ubujajwa, hano bajya kuri YouTube bagiye gushaka ibintu bitawungura. Nibura ashaka igihe nibura ujya kuri YouTube, kuri Facebook, ahantu hose uri bukure amakuru yakugeza ahantu hakomeye cyane. Rero kutamenya niyo ndwara ikomeye. Kubaho udafite amakuru bituma hari ahantu utagera. Ni ngombwa rero yuko usoma ibinyamakuru, usome YouTube, ujyeho ushaka abantu bakocas beza rwose, wigemo ibintu byinshi bitandukanye byakugeza kure cyane. Igikurikiyeho nanone rero icya kane, undi mwanzi ni ukubatwa na sexe, kubatwa n'iki n'igitsina. Uyu munsi hari abagabo uzambonera biriwe inyuma y'utwana dutoya, ukabona bamwe barafunzwe ngo bafashe utwana ku ngufu, barafunzwe kuko bafashe abantu ku ngufu, abagore ku ngufu, ukabona umusore mutoya abyurutse yikundira abakobwa n'abagore yirwa bahonga. Buriya kenshi igitsina gituma unasora n'amafaranga atari ngombwa. None niba udashobora kwihangana ngo uwo mwanya urimo gukoresha mu gitsina uwukoreshe ubasha kwiyungura, nagiye nkubwira ko nyuma y'umwaka umwe, ibiri, itatu, itanu, icumi, cumi n'itanu hari ahantu uzaba uri hababaje cyane. Niyo mpamvu rero kubatwa n'igitsina, kubatwa na sexe ni umwanzi ukomeye cyane. Reba uburyo ki wiyitaho. Hari ikintu twita sexual transmutation, ni ikintu gikomeye cyane nk'uko Napoleon Hill abivuga cyane. Ni ngombwa yuko umenya neza yuko umwanya iriya energy utakaze urimo gushaka umugore cyangwa se umukobwa muryamana wayikoresha buriya wayibyaza umusaruro, ukayikoreramo ibintu bikomeye cyane, ukabona amafaranga ukagubwa neza. Iyo ufite amafaranga mu mufuka uri umugabo cyangwa uri umusore, ntabwo wabura umugore wese cyangwa umukobwa wese wifuza ukamushyira mu rugo rwawe. Noneho iyo serivisi ukayibona igihe cyose ushakiye. Ariko niba ubasha kuba ubatwa uri imbata y'igitsina, ni ahantu uzagera. Uwo rero ni umwanzi wa mbere mu buryo utaze. Ikindi kintu cya nyuma rero cy'umwanzi wawe ni ijambo rigusohoka mu kanwa. Uyu munsi hari abantu bajya bavuga amagambo azabakoraho, ibintu byinshi uvuga, imishinga yawe uvuga barayiba bagatera imbere ugakomeza uri hasi. Ni ngombwa rero wiga kubara amagambo. Buriya ibintu byinshi utavuga nabo bishobora kugukorera ishyano, ariko ibintu byinshi uvuga bigukururira abanzi, bigukururira ubukene mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Imbaraga y'ijambo ugomba kwiha agaciro. Vuga ibyiza, utekereze ibyiza, uvuge ibyiza, ariko ibintu ubona yuko byagukururira abanzi ubigumishe muri wowe. Mu bantu benshi abantu bajya bagugira ingorane ni abantu baba bari mu bantu bakashaka kuvuga cyane, ariko nyamara buriya iyo uvuga make abantu bagira ngo uri umunyabwenge. Kubera yuko uri umuntu uzi gutega amatwi, umuntu uzi gutega amatwi ukajya umwenyura abantu barimo kuvuga ukabareba neza, bagira ngo uri umunyabwenge. Ni nayo mpamvu ku munota wa nyuma iyo uvuze abantu bose bahetutse uvuga ijambo kuko wumvisha ibitekerezo by'abandi, bakabona nk'umuntu nyine rwose usobanutse kandi ufite ubwenge, bakajya babasha kuba bakugisha inama. Kandi noneho ibyo bintu byose ukora byo kuba wafasha abantu ukababasha kubibyaza umusaruro. Rero umwanzi wa mbere wundi ubasha kujya muri bano banzi batanu ni iki? Ni ijambo, imbaraga y'ijambo. Rero vuga ibintu byo kuguhesha umugisha n'umumaro, ibindi byose ubibike kuko abantu ntibazigera bakugusagarira cyangwa bakugirire nabi kubera ko hari ibintu byawe baba batazi. Iyo nta kintu bazi n'ubundi nyine bituma
batanagutekereza. Ibi bintu rero nabanzi batanu ugomba kwarwanya wivuye inyuma. Mbisuye mu mwanzi wa mbere ni ijambo ryawe, umwanzi wa kabiri ni ukubatwa n'igitsina, umwanzi wa gatatu ni ukutamenya, umwanzi wa kane ni ubwoba, umwanzi wa gatanu ni ukuba muri comfort zone, ahantu ubona ibintu byose mu buryo bukoroheye, we nta ruhare wabigizemo. Ibi rero nibyo nabashije kubona ubasha kurwana nabyo muri uyu mwaka kugira ngo ubashe kujya ku iterambere rirambye. Abantu twavuze ngo reka dukorane n'umurava dutere imbere, ibi bintu ni ngombwa yuko mubasha kubibona. Ese hari ikindi kintu ushobora kubambwira mu byo ntavuze nyacyo muri comments? Iri umushya kwica no kura like, kura subscribe cyangwa sabone, kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe. Igiciro kwa namwe kuko nange dufate uyu muwe nawe ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.